urenze aho ngejeje kumenya, urenze uko nakuvuga, urenze uko twakumvise. Ibyo byose urabisumba. Uzuye kugira neza n'imbabazi, uzuye urukundo ruruta uko twarumenya. Byiringiro byacu byose biri muri wowe. Amaso yacu tuyahanga wowe, niwe dutegerejeho kugira neza. Imitima yacu ntabwo ifite gushidikanya. Wowe watangiye umurimo mwiza muri twebwe, wowe wadukunze tutarabo gukundwa, wowe wadutoraguye mu bihanamanga. Amaboko yawe atagaragara yaradufashe, aradutoragura, aratwoza, aratweza, duhinduka abana mu rugo rwawe. Ntabwo tukiri ibibyarwa, ntabwo turi kure y'amasezerano. Tuguhaye icyubahiro Mwami. Tugirira ubuntu uyu mugoroba, amaso yacu yongera kubone, imitima yacu yumva urukundo rwawe, amatwi yacu yumva inkuru zawe, inkuru ziteye ubwoba. Ngo nta ntambara n'imwe wigeze utsindwa. Twariyumviye n'amatwi yacu, twariboneye n'amaso yacu, twabonye ubugizi bwawe bwa neza, twasomye ijambo ryawe, turwana intambara. Zirenze ubwenge bw'abantu. Ukoresha ibinyantege nkeya, ugakoresha ibisuzuguritse, maze izina ryawe ryonyine rikongera rigahabwa icyubahiro. Turi abahungu n'abakobwa watabaye, turi abahungu n'abakobwa bagarutse imbere yawe, tudafite ikimwaro, tudafite isoni, kuko dufite amateka yo kubona ineza yawe. Twaba hari aho turira uyu munsi, ariko turabizi neza ko hari umunsi wigeze guhanagura amarira ku maso yacu. Twaba hari dushobewe uyu munsi, ariko hari umunsi umucyo wawe wamuritse mu mwijima wacu, tubona inzira turatambuka aho tutatekerezaga ko twava. Hari amaboko yawe yagiye adukura ahantu, yewe dutera kwiringira ko na n'uyu munsi byaba bidushobeye, amaboko yawe azaduterura. Uzuye kugira neza n'imbabazi. Ni wowe twataramiraga, turi abahungu n'abakobwa baje kubwira ngo tugufitiye umwanya, twaje kubwira ngo niwe twerekejeho amaso, twaje kugutura imbyino, twaje kugutura ibyuzuye imitima yacu, twaje kugutura amashimwe, twaje no gusuka amarira ku birenge byawe. Gukundira ko byose uzi kubyumva ukamenya no kubivangura. Twakuzaniye no gushoberwa kwa kundi tuba tutazi icyo duheraho n'igikurikiraho. Twakuzaniye n'ibisa n'umwijima biri imbere yacu, tutazi decision yo gufata, tutazi icyerekezo, tutazi aho kujya, tutazi igikurikiraho, ariko ibyo nabyo uzi kubisobanura Mwami mwiza. Twakuzaniye ibyadutse ku buzima bwacu vuba biteye ubwoba, twakuzaniye ibidutinzeho byiyubatse bigahagarara nk'inkuta zikomeye, kugeraho imitima yacu itekereza ko bitazigera bivaho. Ibyo nabyo twabikuzaniye kuko tuzi gushobora byose Mwami. Twaje muri ka kanya kadasaba gukoresha ubwenge, kuko ibyo ukora birenze ubwenge bwacu. Uburyo urwana intambara birenze ibisanzwe. Yeriko yikubise hasi ari nta muntu uyikozeho. Wasabye Yosuwa, yari umurwanyi, yari umujenerali, ariko basaba kuzenguruka batavuga, ngo bamara iminsi 6 bazenguruka batavuga. Ibyo ntibikwirwa mu bwenge bw'abarwanyi, ibyo ntibikwirwa mu bwenge bw'abizi igisirikare, ibyo ntibikwirwa mu bwenge bw'abatekereza, ariko ntibyakubuje gukubita Yeriko hasi, bavuza impundu, basenga, bakuvuga, bavuga gukomera kw'izina ryawe, ngo Yeriko irariduka. Uko niko ukora Mwami w'abami, ibyo ukora birenze ubwenge bwacu. Uyu mugoroba tugarutse imbere yawe kugira ngo ibyiyubatse by'igihe kirekire bikubitwe hasi n'imbaraga zawe, maze tuzasohokane amashimwe, tuzasohokane ubuhamya, tuzasohokane imbaraga nshya, tuzongerwe indirimbo nshya mu mitima yacu n'ibihimbano bishya dukuye mu kureba ubutsinzi dukuri wawe.
urakoze mwami w'abami. Twaje kandi kugira ngo twigarurire. Dushaka amahirwe ari kure yawe, ntidushaka umugisha twatunga turi kure yawe, ntidushaka umugisha twatunga tutahagaze mu migambi yawe, ntidushaka icyitwa cyiza kiramutse ari ikidutandukanya nawe. Twaje mwami muri iyi minsi 3 kugira ngo utwigarurire, uduhuze n'imigambi udufitiye. Buri muntu wese muri twebwe ujya kumurema wari wamutekerejeho, hari icyo wari waragennye ko azaba cyo, wemera ko avuka muri buriya buryo yavutsemo, ibyo ntibijya biburizaho imigambi yawe. Ababyeyi bacu baba beza baba babi, baba bariho baba barapfuye, nta kiburizamo imigambi yawe. Twaba twararorongotanye imyaka myinshi, twaba twarivuruguse mu byaha byinshi, twarabaye mu myaka myinshi yo kujijwa, nta kintu na kimwe kiburizamo imigambi yawe. Twemereye muri iyi minsi 3 uduhuze buri muntu n'umugambi umufitiye, nicyatumye umurinda, nicyatumye umumenya, muhuze n'agakiza kuzuye, muhuze n'ibyiza byose bibikiye muri Kristo Yesu. Twemerere utwigarurire, utwuzure, tugenze uko ushaka, tubereho gusohoza imigambi yawe. Asanze imigambi yawe ari myiza kuruta ibyo twipangiye, asanze imigambi yawe ari myiza kuruta ambisiyo zacu, asanze imigambi yawe ari myiza kuruta ibyerekezo ababyeyi bacu baduha, kuruta aho amashuri twize yatwerekeje, kuruta aho ubuzima bwadutembesheje. Imigambi yawe ni myiza, tuje kukwiha kugira ngo tugenze uko ushaka. Duhindura ibikoresho bimeze nk'uko ushaka. Wamanuye Yeremiya mu nzu y'umubumbyi, uramwereka ikibumbano cyari mu biganza by'umubumbyi kidafite ishusho imeze nk'uko umubumbyi ashaka. Ngo arongera aragikandakanda, aragifyondafyonda, arongera agiha forme imeze nk'uko umubumbyi ashaka. Tuje mu biganza byawe mubumbyi uruta abandi. Uyu munsi benshi muri twebwe bafite amasura atariyo, amazina atariyo, ubuzima butari bwo. Isi yaratuguraniye, imiruho n'imibabaro iratuguranira, kuvukira mu biganza bibi biratuguranira, kuvukira mu miryango itari mu rukundo biratuguranira, kuvukira mu bukene biratuguranira, kuba imfubyi hakiri kare biratugurana, kubabazwa, ubupfakazi, indwara, ibibazo n'ingorane, kudakundwa biragenda biratuguranira. Uyu munsi nitwizi, ubuzima bwacu bukubitwa hasi, isi tuma dutakaza ishusho nyayo, twuzura ubushari, twuzura gushoberwa, tugize ngo tugire umunezero, tugire utari wo, tunezezwa n'utuntu tubura ishusho y'ukuri. Turaje uyu mugoroba ngo duhindure uko ushaka. Buri muhungu na buri mukobwa umuhuze n'ishusho ya nyayo, bya bindi wari waranditse ngo mu gitabo cyawe tutarabaho n'umunsi n'umwe. Ariko wari waravuze ko Rutansi azaba ameze, ariko wari waravuze ko uyu muhungu n'uyu mukobwa bazaba bameze, bya bindi ngo wanditse mu gitabo cyawe tutarabaho n'umunsi n'umwe. Twiyitiranya n'imiryango tuvukamo, twiyitiranya n'ibyo twize, twiyitiranya n'amafaranga dutunze cyangwa tudatunze, twiyitiranya n'ibintu bifashe hano inyuma. Ariko turaje mwami muri uku gusenga, ureme ikintu gishya, uhuza abahungu bawe n'abakobwa bawe n'uwo bari we w'umwimerere muri plan yawe, muri gahunda yawe tutarabaho, kuko tumenya tutaraba insoro mu nda za ba mama. Imigambi yacu iraruta ababyeyi batubyaye, imigambi udufitiye iraruta ba data na ba mama, iraruta uturere n'imico twavukiyemo. Imigambi udufitiye irabisumba, duhuze nayo mwami. Turi hano tugenze uko ushaka. Reka dufatanye iyi ndirimbo tuyisengeremo, tuvuge ngo twegereye wowe, mubwire ngo mbumba bundi bushya. Imibabaro yarandeformye, ibyaha byarandeformye, gusharirirwa k'umutima kwarandeformye, ibyago n'amakuba byatumye ntakaza ishusho y'ukuri. Esheke mu buzima, utsindwa, byatumye ntakaza njyewe w'ukuri. Myaka myinshi yo kurorongotana nkinze kugaruka mu rugo rwa data yatumye ntakaza ishusho yanjye y'ukuri.
kadusenge muri iyo ndirimbo. One day
Haleluya. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Ntabwo uri uwo ubuzima bwakugizewe, ntabwo uri akazi kawe, ntabwo ndi umuhamagaro wanjye, ntabwo uri amafaranga utunze cyangwa udatunze, ntabwo uri diplome yawe, ntabwo uri fotokopi y'umuryango wawe. Haleluya. Turi abantu Imana yaronse. Haleluya. Turi abantu Imana yari ifite mu bitekerezo byayo tutarabaho n'umunsi wari utarahura n'ikibi cyangwa icyiza, Imana yari gufite mu bitekerezo byayo. Uwo ni we wowe w'ukuri. Niyo mpamvu iyo umuntu yatwikuruweho gatoya tumutangarira, kajya wibaza ibidatangaje biri muri twebwe nuko tutaratwikururwa. Haleluya. Ariko iyo twatwikuruwe tugahuzwa n'imigambi y'Imana, tuba abandi bandi. Dutandukanywa n'iwacu, dutandukanya n'aho bagarukira, dutandukanywa n'ikintu cyose cyo mu isi. Haleluya. Ntidutandukanywa, agaciro kacu ari igihe twibwira ko twagatakaje kuko ibintu byose byabaye bibi, ariko reka nkubwiye ko tutanakagururirwa kuko byabaye byiza. Ari igihe agaciro kacu twakitiranya n'amafaranga twabonye cyangwa na diplome, ariko turabiruta. Haleluya. Turasumba amafaranga dutunze, turasumba no kuyabura, turasumba kuba twarize cyane, turasumba no kuba tutarize namba. Turaba agaciro gakomeye mu maso y'Imana. Haleluya. Turabana b'umwami usumba abandi. Icyama bikicara mu mutima wawe. Utandukanye no kunanirwa kwawe, utandukanye na esheke zawe, utandukanye no kuvuka mu muryango mubi. Uziko ari umuntu avuka mu muryango mubi kajya wumva waguranisha, cyangwa ukavuga uti nzimukira ahantu hatazagira umuntu n'umwe umenya iwacu. Ibyo byose turabiruta. Haleluya. Tunatandukanye n'ururorongotano rwacu. Hari igihe umuntu amara imyaka arorongotana mu byaha, ubuzima bukangirika, ariko ibyo nabyo dutandukanye nabyo. Haleluya. Iyo Yesu aje mu buzima bwacu aratwoza, akatweza, akadutunganya. Haleluya. Ngo ibicumuro byacu ngo yabijyanye kure, abita kure, nkuko iburasirazuba hitari iburengerazuba. Ni ibintu bidafite aho bihurira. Abantu natwe dushobora kwirebera mu mateka yacu, ariko ntaho duhuriye nacyo. Iyo turi muri Kristo Yesu, niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo tuba tubaye ibyaremwe bishya. Kutamenya ijambo ry'Imana nibyo bituma dukomeza kwirebera mu mateka. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mwiza. Nta wundi wakora ibyo bintu, nta wundi wabishobora, nta wundi wantandukanya n'ahahise hanjye, nta wundi wantandukanya n'imivukire yanjye, nta wundi wantandukanya no kunanirwa kwanjye n'amayesheke yanjye, ariko Yesu arabibasha. Haleluya. Reka nkubwira n'ubwo isi yose yabiguciraho iteka, kuko tuzi guca imanza kandi nyine turareba, twebwe turareba tukanibuka. Tukibuka aho wagonze ibikuta, tukibuka amateka mabi wanditse, turibuka. Haleluya. Ariko Imana yo iratwoza, ikatweza, ikadutunganya, ikajugunya mu nyanja yo kwibagirwa, ikajugunya ibibi byacu. Imana ni Imana. Haleluya. Ikindi uri agaciro birenze gukiranuka kwawe. Hari igihe nanone umuntu akura neza, agakura ku murongo. Barimo abana abantu bagira ubuzima buri ku murongo bakiri n'abatoya, bakagira ubuzima buri ku murongo batari banakizwa, bakimerera neza, bakikurira bubaha iwabo, bagira umugisha bakavuka mu miryango myiza, ntibandavure. Ibyo nabyo urabisumba. Haleluya. Hari igihe ugira ngo agaciro kawe nuko wirinze ukaba umwana mwiza, agaciro kawe karasumba ibyo byose. Haleluya. Uri umwana w'Imana ishobora byose. Amen. Imana ni nziza. Imana rero yatugiriye neza, irongera iraturembuza, iradutumira natwe turitaba muri aya masengesho. Kubw'ubuntu bw'Imana irongera yatwinjizamo, kandi natwe turayibwira ngo turahari. Wakoze kuza, utarabanye ku munsi tutarabanye natwe ku munsi w'ejo, tuguhaye ikaze dukomezanye. Niba ari ubwa mbere yajemo, tuba dusenga kandi twihiriza dushaka mu maso y'Imana. Haleluya. Turakomeza rero mu magambo y'Imana twari turi mu ejo. Imana yashyize ku mitima yacu kwibwira, kumva, kwakira ko ari iminsi yo kugirirwa neza. Tuba tuvuga ngo ni iminsi 3 hamwe n'umwami, nubwo tubana nawe iteka, nubwo atazigera dusiga. Haleluya. Ntazigera dusiga. Mwuka wera yaraje amhindura icumbi rye, yaraje guhindura inzu ye, aturamwo iteka. Ariko tuvuze ngo iminsi 3 hamwe n'umwami, aba ari iminsi yo kwigira imbere, aba ari iminsi yo kuva mu birangaza,
aba ari iminsi ya twebwe kongera kwishyira Imana. Hanyuma iminsi rero itatu turimo ni iminsi yo kugirirwa neza n'Imana, ni iminsi irimo ubuntu bwinshi kandi twizeye kuzabona ineza y'Imana. Ejo twibukiranyije ko twarasomye mu byakozwe n'intumwa igice cya 10:36 kumanuka. Ejo twibukijwe ko umwami wacu uko Petero yarimo kubivuga, Mwuka Wera amuyoboye mu rugo rwo kwa Korneliyo, aravuga ngo uwo Yesu arimo avuga ngo yagendaga ahantu hose agirira abantu bose neza. Haleluya, ngo agakiza bo Satani atwaza igitugu. Mu by'ukuri n'ubundi mirimo Yesu yakoze ikubiye muri ibyo ngibyo. Yagendaga agirira abantu bose neza, hanyuma agakiza bo Satani atwaje igitugu. Abantu bose cyabiduha tukabimenya, abantu bose baba bafite agaciro mu maso y'Imana. Haleluya. Igihe kimwe Yesu yambutse amazi cya gihe ajya kureba wa musore wari ufite abadayimoni benshi, biramujyana bajya guhura. Yari umusore udafite ibyiringiro namba, bigaragara ko ubuzima bwe bwanze. Bibiliya iratubwira ngo bamuboheshaga iminyururu naye akayishwanyaguza, ngo kandi yarasigaye yibera mu marimbi. Ubuzima bwe bwari bwaratakaje agaciro. Ndahamya ko nabi wabo bari barabivuyeho, babonaga ko nta gishoboka. Ariko Yesu we biramuzindura, yuzuye imbabazi no kugira neza. Nta buzima na bumwe areba ngo avuge ngo byararangiye. Nitwe twenyine twishyiraho akadomo, ariko we ahorana imbabazi, ahora bizi neza ko imbaraga ze zihuye n'uwo muntu bisa nkaho byarangiye yazuka. Haleluya. Ageze abadayimoni bari muri uwo muntu benshi, uribuka ko yababajije bakamubwira ngo twitwa ingabo ngo kuko turi benshi. Abadayimoni baravuga ngo duhuriye hehe mwana w'Imana nzima, Uwera w'Imana duhuriye hehe? Baramumenya. Ariko imbabazi za Yesu zatumye ajya gushaka umuntu bigaragara ko adafite ibyiringiro, kandi ntiyamushaka byo kumusura biraho gusa, ahubwo aramukiza. Ngo abantu bagarutse uwo muntu yamaze gukira, ngo basanga ngo afite ubwenge, ameze neza nkuko abandi bantu, ngo yambaye neza nkuko n'abandi bantu bose bajya bambara neza. Basanga ngo yicaye ku birenge bya Yesu arimo akurikira. Muribuka ko kandi umutima we hindukira agashaka gukurikira Yesu. Yesu akamubwira ngo subira mu biwanyu ugende ujye kubabwira imirimo y'Imana. Haleluya. Abajya bavuga amakuru ya Bibiliya bajya bavuga ko muri iyo miji aho yitwa Dekapoli cyangwa imiji 10 ari we wazanye y'ububyutse, kuko yaragiye avuga ineza y'Imana. Haleluya. Aragenda avuga imirimo y'Imana. Uwisi yari yaraciriyeho iteka. Uwo ni we Yesu tuvuga. Nkunda iminsi yo gusenga kuko ni iminsi yo gushyira logique hasi. Nanjye ngerageza gukunda gutekereza no gukunda ibintu by'ubwenge, nubwo rimwe na rimwe bunsumba, ariko mbashaka ibintu biri mu ubwenge, ibintu biri ku murongo. Ariko iminsi yo gusenga icyo nyikundira ni iminsi yo gushyira ubwenge hasi, tukakira ibidakwirwa mu bwenge, tukakira ibyatunaniye, ibyo tutashobora. Uwo ni we Yesu turimo tuvuga. Haleluya. Umusore arakira abamuzima ngo basanga afite ubwenge neza, bumeze neza nkuko abandi bantu bose batekereza. Ntago byafashe Yesu iminota myinshi. Ayo madayimoni menshi yamuvuyemo ako kanya. Uwo ni we Yesu tuvuga. Cyangwa ukongera ukamwiringira. Iminsi yo gusenga ni iminsi yo kongera kumuzamurira amaso, tukongera tukitoza kumwiringira, tugatega amatwi ijambo rye, twashyize logique ku ruhande, kavuga utubwo ari wowe ubivuga ndabifata, ubwo ari wowe wabivuze niko kuri. Imana nishimwe. Kamere yayo no kutugirira neza, kamere yayo yuzuye imbabazi n'urukundo. Nongere mvuga ngo hari igihe imiruho y'isi igutera kuyoberwa iyo kamere y'Imana, kumva Imana ikubereye umwanzi, kugira ngo Imana niyikurwanya kubera imiruho y'isi. Ariko nkwibutse ko Imana iri muri timu imwe nawe, Imana iri mu ruhande rwawe, ntabwo Imana ikurwanya. Yesu yazanywe no kumaraho imirimo ya Satani, yazanywe no guca intege, kunyaga, gukuraho ibyo Satani yubatse acishije mu cyaha cyangwa se mu kwigomeka k'umwana w'umuntu. Haleluya. Ibikomere tujya ducamo cyangwa se ibikomeye ducamo natwe abakorera Imana, bikajya bituberaho nk'ibishakwe, ikintu mera nkaho ukorerana Imana igihe kirekire, bijya bidutera kugendana nayo dusa nk'abashinyirije. Ariko reka mbabwire ko atari wo mugambi w'Imana. Haleluya. Yemwe barokore bamaze imyaka mu nzu y'Imana, yemwe abamaze iminsi mu mwami, yemwe barimo bakorera Imana, nagira ngo ko Imana itaguhamagariye kuyikorera ushinyirije. Haleluya. Ifite ibintu yanezeresha umutima wawe ukayikorera uguwe neza. Ihamagara abigishwa intumwa za Yesu bakurikira Yesu. Yesu yitaga ku buzima bwabo mu buryo butangaje. N'igihe bari baramuvuyeho muri Yohana igice cya 21 barasubiye kuroba, bamuhakanye, batsinzwe. Yesu yasanze ngo baraye baroba bafashe ubusa, ariko Yesu ahita bategura breakfast. Yesu ntago ari umupasiteri usanzwe, atandukanye natwe. Yewe nabanza nkakubaza n'imyaka yose twagendanye.
n'amasengesho yose twasenga n'inyigisho z'ibanze zose nakwigishije nuko bigenje, ariko Yesu atandukanye natwe. Haleluya. Araza arabokereza, abaha umutsima, abaha ifi, bararya. Arongera abyutsa Petero, barongera bakorana igihango. Ntiyamubwira ati ukanyihakana Petero koko, kandi mwibuka ko yari yabimubwiye. Yarabwiye ati musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Akongera akabagara ko ati mwananiwe gusengana nanjye n'isaha, ariko baranga baratsindwa. Ubundi yari kuzavuga ati Petero kandi nabikubwiye kuri bunyihakane, kandi wari wigize uhatari urabihakana. Ariko siko Yesu yaje yuzuye imbabazi no kugira neza. Haleluya. Arongera avuga ati Petero urankunda. Arongera ati Petero urushaho bose kunkunda, none twongere tubigendanemo, ragira abana b'intama banjye. Petero nawe mbwa turabizi ko ngukunda mwami. Kubura imbaraga bijya bidutera kuba dukunda Yesu ariko tukananirwa kumukurikira. Niyo mpamvu dusenga kugira ngo tugwize imbaraga. Mwibuke ko tudasenga kugira ngo dukonvinsinge Imana, turasenga kugira ngo tugwize imbaraga, hanyuma ibyo twizera n'ibyo twemera n'ibyo twasomye bibashe kuba mu buzima bwacu. Petero niyo mpamvu yihakana Yesu yarariraga cyane, kuko ntabwo yashaka kumwihakana. Ubuzima bujya bukugamburuza ukajya mu byaha utabishaka. Hari abantu batunzwe n'ikinyoma batagikunda, ariko kuko azi ko ngo agomba kugaburira abana, ngo agomba kugaburira barumuna be, ngo agomba. Hari abantu bakora uburaya batabikunda, ariko iyo dusenze tugira imbaraga zo gukora ibyo dukunda n'ibyo twizera n'ibyo twamenye. Imiyaga y'isi ntitubaje. Yesu ni mwiza, yuzuye imbabazi no kugira neza. Basubira mu gihango, basubira mu isezerano. Hanyuma Petero arakomezwa, arinda agera mu rupfu, atongeye kubivamo. Nizo mbaraga dushaka, kudahora hasi. Nubwo yihakanye Yesu ariko ntiyahoze hasi. Petero yarabyutse, agwiza imbaraga, arinda agera mu rupfu, akimuhamya. Wa mugabo w'ubwoba Imana imwuzuza imbaraga kugeza aho igicucu cye gikiza abarwayi. Petero wihakana Yesu. Petero wajya avuga ati ko twasize byose tukagukurikira uzaduha iki? Ariko ahinduka umugabo wo guhamya, arinda agera mu rupfu. Haleluya. Avuga imirimo ya Yesu no gukomera. Mana nishimwe, Mana ni nziza. Ndacyakwibutsa rero tugana mu mwanya wo gusenga, ndacyakwibutsa gukomeza kwibuka iyo neza y'Imana. Isi n'ibihendo byayo no kunanirwa kwawe cyangwa gutsinda kwawe ntibitume uyoberwa ineza y'Imana. Muri Matayo 21:5 Yesu yari ari mu minsi ye ya nyuma arimo yinjira muri Yerusalemu. Anga ku 5 haravuga ngo mubwire umukobwa w'i Siyoni muti dore umwami wawe aje aho uri ari uw'ineza, ahetswe n'indogobe n'icyana cy'indogobe. Ibi byari byaravuzwe n'umuhanuzi Zakariya muri Zakariya 9:9. Ngo nezerwa cyane wa mukobwa w'i Siyoni we, rangurura wa mukobwa wa Yerusalemu we, dore umwami wawe aje aho uri, niwe mukiranutsi kandi azanye agakiza, yicishe bugufi, agendera ku ndogobe ndetse no ku cyana cyayo. Barimo basohoza ibyari byaravuzwe n'abahanuzi kera mbere yuko Yesu aza. Ngo mubwire umukobwa w'i Siyoni muti dore umwami wawe aje aho uri ari uw'ineza, ahetswe n'indogobe. Byavugaga nyine guca bugufi kuko abami bo bagendaga ku mafarasi. Ngo aje ari uw'ineza, ahetswe n'indogobe n'icyana cy'indogobe. Iyo havuga ngo nezerwa umukobwa w'i Siyoni ni ibyitwa gupersonifiya cyangwa se kubihindura ubumuntu, ariko mu by'ukuri birabwirwa abaturage b'i Yerusalemu. Haleluya. Ntabwo ari igitsina gore kibwirwa gusa cyangwa abakobwa, ahubwo birabwirwa abaturage bo muri uwo murwa. Imana yacu ishimwe. Mubwire umukobwa w'i Siyoni cyangwa mubwire abatuye i Siyoni, mubabwire ngo dore umwami wawe aje aho uri ari uw'ineza, ahetswe n'indogobe n'icyana cy'indogobe. Mbibutse ko ineza y'Imana idashingira ku gutungana kwacu. Aha ngaha babwira ngo umwami wawe aje ari uw'ineza, nibo mu kanya gato bagiye kuvuga ngo nabambwe. Haleluya. Nibo yagiye agirira neza, nibo yagaburiye imigati, nibo yakirije abantu abarwayi, nibo yazuriye abapfuye, kandi arabizi neza ko mu kanya bagiye kumugurana n'umugome. Barekure Baraba babambe Yesu. Ni iminsi ya Yesu ya nyuma, ari magana muri Yerusalemu yenda kubambwa, ariko ngo umwami aje ari uw'ineza. Haleluya. Ineza ya Yesu ntishingira ku gutungana kwacu. Niho atandukaniye n'abana b'abantu. Birandyohera kukugira neza iyo nongera nkayisarura. Ariko Yesu nubwo twabibi nabi, nubwo twabiba kumusuzura, ntago bihindura kamere ye yo kugira neza. Ngo dore umwami wawe aje aho uri ari uw'ineza. Ngo azanye agakiza, muri Zakariya 9 niko bavuza. Ngo azanye agakiza kandi yicishije bugufi. Yesu aje yuzuye ineza, aje atuzaniye agakiza kandi yuzuye guca bugufi. Ubundi ntibijyana n'ubwami, ubundi bwami ntibujyana no guca bugufi, ariko uyu mwami we aratandukanye. Haleluya. Si umwami wo gutwara no gutegeka gusa, ni umwami uzanye agakiza
ni umwami wuzuye kugira neza, ni n'umwami uze yuzuye guca bugufi kugira ngo atagira umuntu n'umwe asiga. Murabizi iyo umuntu agendera hejuru hari abantu acaho, ariko iyo umuntu aciye bugufi bose abasha kubageraho. Niko Yesu ari. Haleluya. Nongera nkubwire ngo Imana ntikurwanya, ahubwo yifuza kukumvisha inkuru z'ibyiza. Mu buhanuzi bwa Yesaya igice cya 40 umurongo wa 9 n'uwa 10. Yesaya 40 9 n'10. Ngo yewe wumvisha Isiyoni inkuru z'ibyiza, zamuka umusozi muremure. Haleluya. Hari igihe twibwira yuko Imana ikeneye ko tuvuga ibyumye, ibikakaye, ibintu bijombana, ariko arimo aravuga ngo yewe wumvishe Isiyoni inkuru z'ibyiza, yewe uzana amakuru y'ubutabazi, yewe uvuga ko muri Yesu bijya bikunda, yewe uvuga ko muri Yesu habamo agakiza, yewe uvuga ko muri Yesu harimo ubutabazi no guhindurirwa ubuzima. Ngo zamuka umusozi muremure, urangurura ijwi mu yandi magambo kugira ngo abantu bumvize inkuru zururutsa umutima. Ngo yewe wumvishe Isiyoni inkuru z'ibyiza, zamuka umusozi muremure, yewe wumvishe Yerusalemu inkuru z'ibyiza, rangurura ijwi ryawe cyane, rirangurure witinya, ubwira imidugudu y'Ubuyuda uti dore Imana yanyu, dore umwami Imana izaza ari intwari, kandi ukuboko kwayo kuzayitegekera, dore izanye ingororano kandi inyiturano zayo ziyiri imbere. Haleluya. Imana yifuza ko inkuru z'ibyiza ziba nyinshi mu matwi yacu, inkuru z'urukundo rwayo abantu bazimenya. Nasanze udashobora kwinjira mu gakiza ngo uryoherwe utasogongeye ku rukundo Yesu yagukunze. Uko turumenya niko turushaho kuba umudendezo, niko turushaho kuryoherwa n'uru rugendo. Haleluya. Yifuza rero ko izi nkuru z'ibyiza abantu bazivuga bakarangurura badatinya. Ese kuki tugira ubwoba bwo kuzivuga? Ni ukubera imibabaro n'ingorane byuzuye ku isi. Hari igihe umuntu akubwira ubuzima bwo kumva bibaye nka filime, kumva ntibibaho. Kubera iyo mibabaro yuzuye isi bituma bavuga inkuru z'ibyiza n'ubutabazi bonerwa mu Mana bagenda batinya. Tugenda tugabanya ijwi, tugenda dutinya no gusengera ibintu bikomeye twumva ko bidashoboka. Ariko Imana irimo iratubwira ngo yemwe abavuga inkuru z'ibyiza nimurangurure cyane, kuko Imana yacu ifite imbaraga zo kudukiza. Haleluya. Ndacyavuga ku mbabazi ze no kugira neza kwe, n'uburyo adashaka kugutwara nkaho uri mashini, ahubwo yitaye kuri detaye zigize ubuzima bwawe. Arangwa n'ineza n'impuhwe nyinshi uyu mwami tuvuga. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko gice cya 6 30 kugeza kuri 34. Muribuka ko mu minsi y'amasengesho dusoza 2:30. Kanjye nirwanaho mbivuge kare. Haleluya. Kugira ngo dufate akanya ko gusenga mu kanya. Mariko 6 30 kugeza kuri 34. Ndagira ngo ukomeze wumve uyu mwami urangwa n'ineza n'impuhwe nyinshi. Ngo nuko intumwa ziteranira aho Yesu ari, zimubwira ibyo zakoze byose nibyo zigishije. Kugira Yesu ho umuyobozi biraryoshye. Bavuye aho yabatumye mu mirimo, baraje barabimubwiye ko byagenze, bamubwira ibyo bakoze nibyo bigishije. Arazibwira ati muze mwenyine ahiherereye, aho abantu bataba mu ruhuke ho hato. Ntago Yesu ari umukoresha umeze nka ako n'ubundi ntago wumva ikinyarwanda, reka mbivuge umeze nk'abashinwa. Ntago ari umukoresha utitaye ku buzima bwawe. Habakoresha mupfana umusaruro. Wabikora urwaye, wabikora ucuramye, wabikora wapfuye cyangwa uri hafi gupfa, cyangwa mbwa nuko abona ibyo agusaba. Ariko Yesu suko ameze. Hari n'ibintu bimwe na bimwe tujya tumubeshyira ngo yamfashe ku gakanu ngo yenda kunyica ngo kugira ngo njye mu murimo we. Aratureshya ko namubonye aho ngejeje kumenya, aratureshya. Kuko uyu murimo rega we n'indi mirimo ye ikwiriye kugira abayikora, ariko atureshyesha neza kugeza igihe ibyo duhamagara gukora tubikunda urukundo ku buryo tudashobora kubivamo. Haleluya. Hariya Paulo avuga ngo bimeze nk'umuriro ntabasha guceceka muri we, ntagaruka ari igitutu Yesu yamushyize, ahubwo biramwuzuye ku buryo atavuze ubutumwa bwiza, nishyano kuri we ntiyabibasha. Muranyumva nshuti z'Imana? Mwibuke ko we n'abigishwa be ahantu bari bafite igihe gito. Yesu yari afite igihe gito cyane cyo kubana n'abigishwa be, gito cyane. Kandi mwubike intege nke zari zibuzuye, ngaho bararwanira imyanya, ninde uzaba uwa mbere, ninde uzaba mukuru, tekereza abo bantu bameze gutyo. Ariko Yesu yari afite n'umwanya wo kubabwira ngo nimuze twiherereho gatoya muruhuke. Yita kuri detaye zigize ubuzima bwacu. Haleluya. Ndimo kukubwiriza arabyishimira, nijyamye nduhutse nakuyeho telefone insinzire, nabyo biramunezeza. Wagize ngo urashaka ko tuzagwa tuzahirima hasi kubw'imiruho? Oya.
Haleluya. Ngo arazibwira ati muze mwenyine ahiherereye aho abantu bataba, muruhukeho hato, kuko hari benshi banyuranamo bikaba ari urujya n'uruza, babura uko barya. Nuvuga ngo Yesu yari yitaye no ku mirire yabo no ku kuruhuka kwabo no ku buzima bwabo. Ngo bagenda mu bwato bajyaho abantu bataba ngo biherere, ariko babonye bagenda benshi barabamenya. Ngo bava mu midugudu yose barirukanka baciye ubutaka babatangayo. Bari bagiye kwiherera no kuruhuka no kusangira lunch ngira ngo cyangwa dina na Yesu. Ngo ariko abantu babonye bagenda bamenya aho bagiye, bo baciye ubutaka babatangaho bari bagiye kuruhukira. Yomotse abona abantu benshi. Yesu ntiyavuga atari abantu baje kutuvangira, mwumve impuhwe ze n'imbabazi. Haleluya. Ngo yomotse abona abantu benshi bimutera impuhwe, kuko bari bameze nk'intama zitagira umwungeri, ahera ko abigisha byinshi. Uyu mugabo mureke tumukurikire, mureke twigibze, mureke byose bitugize tumwemerere bijye muri we, yuzuye imbabazi no kugira neza. Haleluya. Ngo yomotse abona abantu benshi bimutera impuhwe. Kuki yabagiriye impuhwe? Ngo bari bameze nk'intama zitagira umwungeri, ahera ko abigisha byinshi. Yabonye ubuzima bwabo bunyanyagiye, abona ubuzima bwabo budafite umurongo, abona ubuzima bwabo budahuye n'imigambi y'Imana, abona batameze uko bari baragenewe kumera. Kandi iyo umuntu atahuye n'inyigisho za Yesu nta nubwo amenya ko uko ameze atari ko yagombye kumera. Ababonye abagirira impuhwe. Murabizi iyo mukomeje hepfo muzi ko yabagaburiye, abigishwa baramubwira ati rero burije basezerere. Muzi ko atabasezereranye inzara, ahubwo yaravuze ngo nibatagenda bakagwa mu nzira, inzara ikabicira mu nzira, arabagaburira. Uyu murongo rero niwo nifuza gukomerezamo, uvuga ngo ahera ko abigisha byinshi. Yababonye bameze nk'intama zidafite uziragira, zidafite umwungeri, ariko amenya ko iki kwiriye gukorwa mu buzima bwabo atari ukurya imitsima gusa, kuko niba arya imitsima barasubirana yo gushoberwa n'umuruho n'umubabaro nk'uwo bari bafite. Ahubwo bimutera kumara umwanya bigisha byinshi, ibyabakiza, iby'ubwami bw'Imana, ibyabubakamo ibyiringiro bidashira. Iyo tubonye amafaranga runaka twari tuyakeneye, n'ukuri biradufasha bikadukemurira ikibazo muri ako kanya. Ariko inyigisho za Yesu, ibyo tukura gutindana nawe, byo bitwubakamo ibyiringiro bitagikama, biduhereza umugabane tudashobora kwamburwa. Haleluya. Ngo abigisha byinshi. Aho niyo igisubizo rero cy'ibyo twibaza kiri, ko Imana iri mu ruhande rwacu, ko yifuza ko tunesha. Kuki nyine idahita ibidukorera? Yuzwa n'iki? Ko bifite amaboko kandi ko ibishoboye, kuki idahita ibidukorera? Haleluya. Hari ukuri cyangwa se hari realite y'isi y'umwuka kandi idahinduka. Munyumve neza nshuti z'Imana, nubwo atari bishya ariko tuzakomeza tubyumve, twongere tubyumve. Haleluya. Niba Yesu adufitiye impuhwe n'imbabazi, niba Imana iri mu ruhande rwacu, kuki idahita irambura amaboko ngo ibintu bikore gutya? Nuko hari realite, hari ukuri, hari imikorere, hari amahame, hari amategeko se agenga isi y'umwuka kandi adashobora guhinduka. Haleluya. Niyo mpamvu Yesu afata umwanya wo kubigisha ibye kugira ngo bibuzure, noneho bagende batameze nk'intama zinyanyagiye, ahubwo basubireyo bahindutse ingabo, kuko ubwami bw'umwijima bwo ntibuzatugirira imbabazi. Kubisira munsi y'ubutware bw'icyaha byo ntibizahinduka, ariko twuzuza amagambo ye, aho kugenda turindushye tukagenda turi ingabo ziteguye kurwana no gutsinda. Ntabwo ubwami bw'umucyo uyu munsi buhanganye n'ubwami bw'umwijima. Ntabwo ari Imana irimo irwana na Satani, iyo ntambara ntiyabaho nta naho yaba. Imana yavuga ijambo rimwe, kuko izabikora ku munsi w'imperuka, n'akanya gato, n'ukuboha Satani. Kuki tunanirwa? Nuko dukorera mu isi iri munsi y'ubutware bw'icyaha. Dusabwa kugwiza imbaraga z'umwuka, dusabwa guhinduka ingabo, kudahinduka abantu barira gusa, ahubwo kuzura ubwo bwenge bw'Imana, kuzura iryo hishirirwa ry'Imana, hanyuma tugatsinda ubwami bw'umwijima bukava mu nzira zacu, tugahinduka ab'Imana yatugeneye kubabo. Muranyumva nshuti z'Imana? Uko ni ukuri ko mu mwuka niko kuri, ntigushobora guhinduka. Reka turebe gatoya mu rwandiko Pawulo yandika itorero rya Efeso, ibice 6. Nizere ko ahantu hazi kandi ujye uhasoma kenshi kugira ngo ubyumve, menye nuko ubikoresha.
Abefeso 6:10 turageza gusa kuri 13. Hatangira havuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami. Mugire muti ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Zirahari ariko reka tuzikomereremo. Umwami ari kumwe natwe ariko reka dukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Muri make iyo tutarekipe, iyo tudasobanukiwe ukuri kw'ijambo ry'Imana, ntabwo tubasha guhagarara, umwanzi araturiganya bigakunda. Ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ntafite imbaraga ahubwo afite uburiganya. Nuvuga ngo umuriganya ntabwo muhanga n'imbona nkubone, ahubwo aca inyuma. Ariko yaca inyuma akiba, akanyaga, akica, agakora amarorerwa. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Imana yifuza ko duhagarara tudatsinzwe. Haleluya! Nicyo cyifuzo cy'Imana. Iyo dutsinze Imana iranezerwa, kavuga ngo umwana wanjye na ruriya rugamba ararutsinze. Haleluya! Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nibura umukristo umeze nk'uko nari imeze kera, wibwira yuko ubwami bw'umwijima butabaho kandi budakora, nagira ngo ngire ko ibyo bintu ari ubupfapfa. N'ubupfapfa kubuha icyubahiro n'imbaraga budakwiriye guhabwa, ariko ni n'ubupfapfa guhakana ko butariho kandi budakora. Nibura umukristo umeze nkanjye wumvaga umuntu atakwangira ubusa. Ubuse yakwangira iki? Yakwanga kuko akorera umwami wangana. Si bisaba ko hari icyo mwapfuye. Kuko Satani nta cyiza agira, ibyiza asa nkaho atanga, bisaba ko agira abantu abinyaga. Muranyumva nshuti z'Imana? Haleluya! Satani nta cyiza agira. Kugira ngo rero uburiganya bwe bugira abo bukorera, bisaba ko anyaga abantu bamwe kugira ngo bihabwe abitwa ko bamukorera. Imana ishimwe. Intwaro z'Imana si ikindi, ni ukuri kw'ijambo ry'Imana kwicaye mu mitima yacu. Intwaro z'Imana si ikindi, si inkota tugendana, si n'amavuta tugendana yo gusengera abarwayi, nubwo nabyo bikora. Ariko ntidukwiriye kubyubakaho, nubwo byanditse muri Bibiliya. Muri Yakobo haravuga ngo niba urwaye ngo hamagara abakuru b'itorero ngo bagusengere bagusize amavuta, ngo nuko umwami Imana azahagurutsa uwo murwayi kubwo kwizera. Ariko intwaro z'Imana si utwo tuntu tugendana, si amazi ushobora kunywa uyobowe n'umwuka se murimo gusenga, si igaburo ryera se, si ikintu kifatika. Ni ukuri kw'ijambo ry'Imana kwicaye mu mitima yacu, niyo ntwaro y'Imana. Kuko iyo wakoresha ibyo bintu byose ariko utarasobanukiwe Imana iyo iriyo, utarasobanukiwe position ufite mu mwami, ntabwo bikora, bihinduka ibintu biri aho. Ikindi si byo tugiye kubandararaho no gutindaho, icyakora umwuka wera ashobora kutuyobora kubikoresha. Nibaza ko hari iminsi dukwiriye kujya dusenga, Imana izabitugirira neza, simbizi niba ari ryari, ariko ntekereza ko hari iminsi dukwiriye kujya dusenga ari nta kamera zihari, kugira ngo tugire ibintu bimwe tuvuga byo mwisi y'umwuka bidakwirwa mu bwenge. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Tutazinduwe no kubabeshya, ahubwo dusindiwe no kubabwira natwe ibyagiye bidutungura utaruzi ko bibaho mwisi y'umwuka, kugira ngo tube maso tudafite ubwoba, ahubwo twambaye intwaro zose z'Imana dusenye ubwami bwa Satani. Imana nishimwe. Haleluya! Nongera ngo intwaro z'Imana si ikindi, si ikintu icyo ari cyo cyose wakwitwaza, si ukuryama kuri Bibiliya. Nizere ko nta murinzi ku nkiki ugikora ibyo bintu, ngo Bibiliya ngo reka nyishyireho umutwe, ngo nibwo abadayimoni batantera. Bibiliya ihungisha abadayimoni iri mu mutima, ntabwo iri mu gitabo. Yavuye mu gitabo, ica mu mutwe, yinjira mu mutima, impindurira imitekerereze, imbwira position mfite muri Kristo Yesu n'ubutware mfite, iyo niyo ikora. Imana ishimwe cyane. Intwaro z'Imana rero izi twambara ahangaha, uyu mukozi w'Imana Mwuka Wera yamuhishurira akaziduha, si ikindi, ni ukuri kw'ijambo ry'Imana kwicaye mu mutima wanjye, ukamenya uw'Imana iriyo, ukamenya Imana iyo ariyo,
hanyuma ukamenya na pozisiyo yawe muri Kristo Yesu. Ibi rero ntabwo tubimenya ijoro rimwe ry'inyigisho imwe, ahubwo tugaburira umuntu wacu w'imbere akagaburirwa ukuri guhagije kugasunika ibitari byo byose bimutuyemo. Ibitari byo bidutuyemo ntimwibwire ko ari ibintu by'ubuswa cyangwa ibintu biri negatifu gusa. Oya, bishobora kuba biri na pozitifu mu maso asanzwe, ariko bitandukanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Muranyumva nshuti z'Imana? Haleluya. Urwo rugendo rwo kwakira ukuri kw'Imana kukatwuzura n'urugendo rufata iminsi. Niyo mpamvu Satani arwanya abera ngo batumva ijambo ry'Imana umwanya uhagije, bataryiga, bataritindamo, kuko arabitinya ko numenya uriwe muri Kristo azaba abonye akaga. Noneho ibinyoma bikakuzura bitewe n'aho wavutse n'uko wabayeho n'urwego rw'ubuzima urimo, ibyo akaba ari byo binyoma bikuzura, ukuri kw'Imana kukabura muri wowe. Ariko Imana niyo kwizerwa. Haleluya. Igizana umucyo mu buzima bwacu tukamurikirwa buke buke. Urwandiko rwa kabiri rw'Abikorinto igice cya 10 umurongo wa 3. Reka nyaruke tugira akanya gato ko gusenga. Ariko kumenya ukuri bimeze nko kumara umwanya munini utyaza ishoka. Ishoka abanyamujyi murayizi? Haleluya. Indyankwi, ishoka, ikindi yitwa niki? Iki? Okay, iyo ngiyo. Kumenya ukuri ni nko kumara umwanya munini utyaza. Hanyuma iyo ugiye gukubita akanya gato. Gusenga nta kuri kuri muri wowe, no kunanirwa. Abikorinto ba kabiri, rwandiko Paulo n'ikitoro ry'Ikorinto rwa kabiri igice cya 10 gatatu kugeza kuri 5. Ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyire hejuru kurwanya kumenya Imana. Nuvuga ngo mu mitwe yacu, mu bwenge bwacu, muri mind zacu habaho ibintu byubatse bimeze nk'inkuta. Ngo dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyire hejuru kurwanya kumenya Imana. Hari ibintu byishyira hejuru, raisonnement, ubwenge, ibyo twumvise byishyira hejuru kurwanya kumenya Imana. Kugira ngo kumenya Imana ntikubonaho kumenera. Nuhura n'ijambo ry'Imana ritambuke nkaho utigeze uryumva cyangwa wumva ari ibintu gusa. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyire hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufatamira ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Nubwo iri sengesho nanjye njya ndisenga havuga ngo ndafatamira ibitekerezwa byose nabigomora Kristo, kuko nzi ko hari imyuka ishobora kujya inyuma yabyo umuntu rwose ntiyumve ukuri. Ariko kandi igisenya ibi bikuta ni ukumenya ukuri, ni ukumva ubutumwa bwiza, ni ukubwakira, nibyo bisenya ibi bikuta. Reka nongeye mbasomere iri jambo muri Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana. Haravuga ku murongo wa 3 ngo nubwo turi abantu ntabwo turwana kimwe n'abantu bisi. Nubwo turi abantu ntabwo turwana kimwe n'abantu bisi. Intwaro turwanisha ntizacuzwe n'abantu, ahubwo ni intwaro zikomeye twahawe n'Imana. Zibasha gusenya ibigo ntamenwa, zisenya impaka, zikanahirika inkuta ndende zose zashyiriweho gutambamira abantu ngo batamenya Imana. Hari inkuta ndende zashyiriweho gutambamira abantu ngo batamenya Imana. Niyo mpamvu iyo dusenga tuvuga ngo bene wacu bakizwe, abacu bakizwe, gusenga kugira icyo gukora mu isi y'umwuka. Haleluya. Ntago ari umwanya upfuye ubusa. Munyumve nshuti z'Imana. Intwaro turwanisha ntizacuzwe n'abantu, ahubwo ni intwaro zikomeye twahawe n'Imana. Zibasha gusenya ibigo ntamenwa, zisenya impaka, zikanahirika inkuta ndende zose zashyiriweho gutambamira abantu. Ese zashyizweho nande? Ubwami bw'umwijima burakora. Satani agira ingabo, agira abakozi kuko Imana ibafite. Bagira ibyo bakora kugira ngo nyirizi inkuta zubakwe mu bwenge bw'abantu, abantu ntibumve ijambo ry'Imana. Hanyuma nitujya no kurivuga natwe tubihindura urwenya n'imikino. Hano Imana iduhaye umugisha ikaba yaduhaye akagatuti bihinduka ibintu by'urwenya n'imikino bitagira icyo bimarira abantu. Yesu nashimwe. Haleluya. Haleluya. Umwanzi arabinezerwa ko hatavugwa ijambo ry'Imana. Umwanzi arabinezerwa kutaryiga, kutaritindamo,
kugira ngo ibikuta byashyiriweho kurwanya kumenya Imana. Imana ni ngari cyane, turayimenya wa munsi dukijijwe, tugakomeza tukagenda tuyimenya, tugenda tuyimenya. Uko tugira urugero twongewe kuimenya, niko urugero rwo kubohoka kwacu rurushaho kuba runini, niko urugero rwo gukorera Imana kwacu rurushaho kuba runini. Haleluya. Izi ntwaro rero zisenya impaka, zikanahirika inkuta ndende zose zashyiriweho gutambamira, nuvuga ngo ziritambika abantu ngo batamenya Imana, bityo imigambi yose yo kugomera Kristo tukayinesha, maze ba nyirayo tukabamugandurira. Inkuta zakubiswe hasi, abantu tubagarurira Kristo bigakunda. Umwanzi rero niwe udashaka ko duhura n'umucyo. Haleluya. Niyo mpamvu gutumira abera mu nzu y'Imana, nshuti z'Imana, dukwiriye kubishyiramo imbaraga, kuko umuntu ashobora guhura n'ijambo, kuko ijambo ry'Imana ritandukanye n'amagambo yacu. Ushobora no kumutumira ugasanga ibintu bigishije uyu munsi we ntibigufashije, ukavuga uti pastor yakoze hahandi nibwo yari gukizwa, ariko ibyo byavuzwe bigatuma uwo muntu ahura na Yesu. Ni imbaraga z'Imana si izacu, nta nubwo ari imbaraga z'umuvuga butumwa. Mu rwandiko nanone urunguru rwa kabiri rwa Bikorinto, tugarutse ku gice cya 4 murongo wa 3 n'uwa 6, ngo ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiririwe abarimbuka, aribo batizera, ab'Imana y'iki gihe yahumiye imitima. Imana y'iki gihe ninde? Ni Satani. Afite ububasha bwo guhuma imitima y'abantu, hanyuma natwe tukagira ububasha bumena ibyo ngibyo yabahumishije, kugira ngo bahumuke mucyo ubutumwa bwiza uhure nabo. Ngo ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe, ni ukuvuga ngo ntibwageze imbere, umuntu ntiyabwakiriye, turamubwira urukundo rw'Imana kumva sibyo, twamubwira imbabazi zibonerwa muri Kristo, twamubwira ubutware dufite ku bw'izina rya Yesu, ntibibona aho byicara. Twamubwira ko biri ngombwa ko yakomeza kwishyira Imana no kurya amagambo y'Imana ntibigire aho bifata, akumva n'ubuswa, akumva no gutakaza umwanya, kandi ntabwo abikora nkana, ahubwo aratwikiriwe kuko nawe arashaka ibyamugirira neza. Ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiririwe abarimbuka, aribo batizera, ab'Imana y'iki gihe yahumiye imitima, kugira ngo umucyo w'ubutumwa bw'ubwiza bwa Kristo, ari we shusho y'Imana, utabatambikira. Mbese hari ibintu bihagaze bibuza umucyo kubatambikira, ngo kuko tutabwiriza abantu ibyacu, ahubwo tubabwiriza ibya Kristo Yesu, ari we mwami, natwe tukaba abagaragu banyu ku bwa Yesu. Imana yategetse umucyo kuva uturutse mu mwijima, niyo yaviriye mu mitima yacu, kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Inkuru nziza ziduha ibyiringiro nuko natwe twari mu mwijima mwinshi, ariko igaca muri uwo mwijima ikamurikisha umucyo wayo, hanyuma natwe tugahishurirwa, tugahabwa ubwo bwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo. Niba warakijijwe, nimba narakijijwe, n'abandi bantu bakira. Haleluya. Iyo tubikora rero dusenga, bisa nkaho bidafite imbaraga, cyangwa umuntu akumva byenda kumera nk'ubuswa, cyangwa umuntu akumva ntaho byahurira no kunesha n'ubutsinzi ashaka. Se kushaka amafaranga, gutinda mu ijambo ry'Imana barabiza, ko numva nta hantu bihuriye. Se kushaka gutsinda urugamba, ko nishakira umugore n'umugabo, ko nishakira kubyara, ibintu by'ijambo ry'Imana birahurira he? Imana yabimpaye gutya nkigendera. Ubutsinzi bwose, kunesha kose tubonera muri iyi si, haleluya, ntago bifite itandukaniro n'ijambo ry'Imana ryagwiriye mu mitima yacu. Ibyo bintu bifite ahantu bihuriye. Imana yabwiye Yosuwa mu gitabo cya Yosuwa igice cya 1, nibaza ko imirongo abenshi tuyizi, 7 kugeza ku 9. Yosuwa 1, 7 kugeza ku 9. Murabizi hano Mose yaramaze gupfa, kandi bagifite urugendo, bagifite aho bagana. Ngo icyakora ukomere, ushikame cyane, kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanjye Mose yagutegetse. Ntuzayateshuke uciye iburyo cyangwa ibumoso, kugira ngo ubashishwe byose aho uzajya hose. Ntuzateshuke. Se guteshuka byambura abasirikare imbaraga nkuko twavugaga ejo. Ese guteshuka bigabanya intwaro twari dufite? Ese guteshuka bihindura iki ku banyakanani bakomeye duhanganye nabo cyangwa tugiye guhangana nabo? Ku murongo wa 8, ngo biri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere
ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza. Hari ukubihamya n'akanwa, hari ukubitekereza ugakomeza ukabitekereza ukabimeditatinga bikuzura mu mutima wawe, ngo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa. Amahirwe ahurira hehe no gutekereza ijambo ry'Imana? Niko Imana yabigennye kandi niko bikora mu isi y'umwuka. Haleluya. Yosuwa arashaka gutsinda urugamba, Yosuwa arashaka kugeza ubwoko aho baganaga, kandi umukozi w'Imana Mose yarapfuye, kandi Mose yajyaga avugana n'Imana amaso ku maso. Kumusimbura ubwabyo ntibyoroshye. Uzi gusimbura umuntu umeze nka Mose ni ikibazo, ariko Imana irimo iramubwira ngo amahirwe yawe, guhirwa, kugira success, gutsinda abanzi bawe, ngo bibikemo ngo mu gutekereza ijambo ry'Imana ku manywa na nijoro. Ibi bintu birakora mu isi y'umwuka. Impagarara n'ubwoba bigenda byimuka mu mitima yacu, gutinya indwara izo twumvanye abandi n'izitaratugeraho bigenda byimuka mu mitima yacu, uko ukuri kw'ijambo ry'Imana kugwirira muri twebwe. Tugenda dutinyuka Satani n'ubwami bwe, agenda tuburaho imbaraga n'ubushobozi, uko ukuri kw'Imana kugwirira muri twebwe. Haleluya. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, Yosuwa we, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ubivuge. Hari igihe unabivuga utarabyizera, ariko ubivuge. Ejo twaravuze ngo kwizera kuba exprime, kugomba gusohoka mu kanwa cyangwa mu bikorwa. Twabonye ko Mose atavuze ngo ndazamura amaboko mu mwuka, ahubwo yarazamuye. Imana ibasaba kuzenguruka Yeriko, ntabwo yababwiye ngo muyizenguruke mu mutima, ahubwo barabikoze kandi bitari mu ubwenge. Muhore mwibuka ko Yosuwa yari umurwanyi, ariko uzi gufata umusirikare ukambwira ngo zenguruka uzatsinda urugamba, ni ibintu by'ubupfu. Ubibwiye umuturage nkanjye w'umusivile wenda nahita avuga n'ubundi sinenze aho nzahera, reka nihitiremo ibyo kuzenguruka. Ariko byabwirwaga abasirikare bamaze igihe barwanisha amaboko yabo, ariko ubwenge bw'Imana nko twabivuze ejo, haleluya, buraruta imigambi yacu n'ibyo twibwira. Busa n'ubupfu, ariko ni ubupfu bukiza. Yosuwa zenguruka, mufite intwaro mwariteguye muri wose, ariko zenguruka kandi uzenguruke bucece. Njya mvuga ngo Imana yabasabye kuzenguruka bucece kuko inkuru zari kuba aho ngo zari kuba ari izindi. Bari kujya bavuga abatware ba Isirayeli ati abantu b'abagabo. Yesu baratuzengurukiye, ubu turemeye abantu b'imfura, abantu bize. Imana yaravuga ati muceceke. Oh haleluya. Bazenguruka bucece. Nategeza ko iyo bageraga mu mahema bicaranaga n'abagore babo bakavuga ati ubu tusubiyeyo ku munsi wa kabiri. Imana ni nziza. Tusubiyeyo ku munsi wa gatatu nta kintu. Mwibuka ko inkuta zitanyeganyeze. Buryo uzengurutse rimwe kakanyeganyego wagaruka. Ariko bazengurutse nta kanyeganyeze. Komeza usenge, wongera usenge, tumuzamurira amaboko. Umunsi bizikubita hasi tuzabibona. Haleluya. Urusaku tugira surwa ubusa, nuko twabibonye hari ibintu byikubita hasi. Twese turi abantu b'ubwenge badafite gutakariza abantu umwanya. Haleluya. Mwaka utahanzuza imyaka 50. Abo tugendana narabazonze nirwa nyibabwira avuga ati ariko 50 yawe iratumaze. Ndagira ngo nkubwire ko ntafite umwanya wo guta. Cyari icyo. Kugira ngo ndumva ko imyaka yo kugira imbaraga no gusakuza nk'uko iragenda igabanuka. Ntago rero naje kugutera umwanya. Nuko ibi bintu byazenguruka bisa nk'ibitari mu ubwenge, iyo byavuzwe n'Imana birakora. Kaduha Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. None ukabibwira umuntu ufite ubwenge nka Yosuwa, umuntu warwanishije amaboko. Imurika ko ejo tuvuga Mose yarazamuye amaboko, yari arimo arwana, uvuga ngo yarazi kurwana. Ubwenge bw'Imana busa nk'ubupapa ariko bukiza. Imana nishimwe. Ibiri mu iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekerezaho ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe zose ukabashishwa byose. Mbese sinjye ubigutegetse? Nuko komera ushikame, ntutinye kandi ntukuke umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Ntekereza ko aya magambo Imana yayashyize mu mutima wa Yosuwa, kuko intambara bari bagiye kurwana, iyo ataba yafashe ibintu ngo abishyire mu mutima we ntiyari kuzemera. Imana irabanje iramubwira bagiye kwambuka Yorodani, iramubwira ngo abatambyi bahetse isanduku ngo bari bo babanza kujyamo, ngo kandi icyo gihe ngo Yorodani yari yuzuye amazi ameneka ku nkombe. Imana izi ubwenge. Ntabwo ari igihe Yorodani yari iri hasi ngo tujye tuvuga ngo nuko byari bimanutse, byari byuzuye, ngo amazi yayo ngo yaramenekaga hirya bwo mu mirima cyangwa ku nkombe.
Imana ibwira Yosuwa ngo ubu rero nibamanuke bayihagararemo. Uri bamara kwihagararamo ngo arakama. Ese yakamye tutarayihagararamo? Ariko tuba tubishaka. Rero Imana yagomba kumenya ngo ukuri kwanjye nikuzure mu mutima wawe, kuko ibintu tugiye kugendanamo si iby'imbaraga n'amaboko. Ukuri kwanjye nikutuzura mu mutima wawe ntuzabyemera, ntuzanabishyikira. Hanyuma nimuhagararemo amazi acyuzuye, bahagararamo. Nusoma izo nkuru uzasanga hepfo gatoya Imana ivuga ngo nuko ngo uwo munsi ngo Imana itangira gukuza Yosuwa mu bwoko bwose bwa Isirayeli kubwo kumvira ubwo bupfu. Imana itangira kumukuza. Mwibuke ko mu mahema harimo abantu bavuga atari ku Imana Yosuwa niwe yabonye umuntu w'umugaragu wa Mose yabuze gutora mu bagabo b'imfura ngiza n'umuntu wasimbura Mose. Ireba umuntu w'umusore iyo bavuga ngo wagendanaga na Mose bwo yari nk'umukozi we. Nuvuga ngo hari harimo imyijujuto, ntabwo byanditse muri Bibiliya, ariko bari bameze nkatwe ngo nabo bari ubwoko butagonda ijosi nkatwe. Ubwo hari harimo imyijujuto ivuga ati ubu niwe Imana yabonye, ubu yabuze undi muntu w'umugabo ufite n'igihagararo. Imana irabizi ko dukunda igihagararo, niyo mpamvu umwami wa mbere wa Isirayeli ngo yari afite igihagararo gisumba abantu bose. Sawuli ngo yari mwiza kandi asumba abantu bose bahagararanye. Imana yari yarashatse umuntu nyine wakwemeza abantu uko niko turi, ariko Imana ni Imana. Haleluya. Imana yari imujyanye muri izo ntambara navugaga za Yeriko zitakwirwa mu bwenge, kutuzenguruka ngo hanyuma ukazategereza ngo ku munsi wa 7 nabwo nturase. Wenda ku munsi wa 7 bavuga ati none muzaforera imiheti icyarimwe, abamarayika banjye bazaba bari kumwe namwe, nimufora n'abamarayika bazabita barasa noneho inkuta zigwe. Ariko umunsi wa 7 nawo urimo ubucucu bwinshi, muzenguruke muririmba, abaririmbye n'abatambye bajya imbere, abantu bavuza amakondera, hanyuma ngo igikuta kiri bugwi. Ubupfu bw'Imana buruta ubwenge bwacu, ariko n'ubupfu bukora. Haleluya. Hanyuma nyine bararirimba nyine igikuta kiragwa. Njya nibwira ntago byanditse, ntekereza yuko hari abandi bamarayika barimo gukora operation. Muribuka ko Yesuwa yahuye n'undi mujenerali uvuye mu ijuru. Haleluya. Akagira ngo ni umusirikare, kuko iyo atagira ngo ni umusirikare aba yarahise abibona ko ari marayika, ariko yaramubwiye ngo uri mubaye. Arambwira ati nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Haleluya. Abamarayika babaho baracyakora kandi bashinzwe gukora, twebwe bazaragwa agakiza. Haleluya. Ngo nje kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Umugaba ntajya agenda wenyine, nuvuga ko hari abandi bamarayika wenda bari tura icyo gikuta. Icyamukemera ijambo ry'Imana rikagwira mu mutima wawe. Nitabwira mu mutima wawe uzajya ugira uburyohe mu minsi yo gusenga, ariko kuwa mbere w'icyumweru gitaha bizajya biba byagushizemo, kuko biba byagarukiye ku marangamutima. Ariko ijambo ry'Imana niryinjira muri wowe uzahinduka intwari y'Uwiteka, uzahinduka igikoresho Uwiteka akoresha, uzahinduka umuntu utakinamuka. Katumuha icyubahiro. Haleluya. Yuzuye imbabazi no kugira neza. Rero ijambo ryagombaga kuzura mu mutima wa Yosuwa, rikuzura akaritekerezaho ku manywa na nijoro, akarivugana n'akanwa ke. Bwo kurivugana n'akanwa n'igihe utabyizera, ariko ugasabwa kubivuga, ugakomeza ukajya ubivuga, ugakomeza ukajya ubivuga. Iyi si y'umwuka iratangaje. Iyo umuntu ashaka kubona umunezero aranezerwa, ntabwo ategereza kubanza kumunezeruza. Iyo ufite umubabaro kandi ushaka kuwuvamo, ubwira umutima wawe uti mutima wanjye namwe mwabindimo byose ubu tugiye kunezerwa, kandi bikaba. Haleluya. Biravuga ngo ubabaye nasenge, ariko isi iratubwira ngo iyo ubabaye cyane ngo byanze ubwo uratungwa n'ay'ikindi gihe. None uzegurwa n'iki? Cyangwa ibitekerezo by'amarangamutima yashize, waba uri mu minsi y'agahinda ugashaka uturirimbo none twongera tukakamanura neza, gahinda kwibuka ukuntu wapfuje mama wari umwana, kwibuka ukuntu umugabo yagutaye, ukibuka uburyo kuva waba utaragira amahirwe kandi uba warayagize, none se kuriho ahubwo umubabaro utuma utabona n'amahirwe namba wagize. None utwo tudirimbo tumanuka neza twabyumva uhore. Narazikundaga cyane kera. Tukwibutsa umubabaro wawe. Mwisi y'umwuka suko bimera. Iyo mbabaye nshyiramo indirimbo zinyegura, iyo mbabaye nshyiramo ibibwiriza biri buzamure kwizera kwanjye, kandi muzumva uburyo bikora. Uzi ko wumva ijambo ry'Imana ukumva witeye hejuru nkaho wasubizwe kandi utarasubizwa. Nuko mwisi y'umwuka bikora. Yewe ubabaye we senga, yewe ubabaye we bwira umutima wawe nibikugize ngo ngiye kwishima. Ntuzamenye igihe ibyishimo byaziye, ntuzamenye igihe umunezero wazi. Niko ko hari iminsi yo kurira, hari iminsi yo gukora ikiriyo, ariko ntitwemerewe kubiheramo. Kuko umuntu uzabinezererwa agaserebura ni Satani, azavuga ati uyu naramushoboye. Akubyine hejuru we atware kimwe yongera atware ikindi, kuko yazanywe no kwiba no kwica no kurimbura.
ntabwo avuga ngo reka tumuhe agahenge rero twaramwibye cyane, ahubwo aravuga ati hasigaye iki ngo nacyo tugitware, noneho asare yirukanke ku muhanda. Nta mbabazi agira, ntazigera zigira, kugeza igihe azahira azahora ari umugizi wa nabi. Ni wowe wo kugwiza imbaraga. Haleluya. Kandi Imana iri mu ruhande rwawe. Reka muhaguruke dusenge inshuti z'Imana. N'ubupfu bukiza, n'ubupfu bukiza, n'ubupfu bukiza. Ushobora kureba imyaka yawe n'ahazaza hawe ugasanga birasa nkaho byararangiye. Waje ahantu hakwiriye, wahungiye kuri Yesu, nta byarangiye agira. Ahorana itangiriro rishya, ahorana amahirwe ya kenshi, yuzuye imbabazi no kugira neza. Tugiye gusengera akantu tubanza. Ejo twaramubwiye ngo twigishe gusenga, turongera tubimubwira, ariko ndagira ngo umusabe agukurireho, agushoboze gukuraho ibikubuza gusenga. Mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 4:7 aravuga ngo iherezo rya byose riri bugufi, nuko mugira ubwenge, mwirinde ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Ibisindisha ni ibintu byose birangaza. Ibi bisindisha hano harimo iby'inzoga, ariko ni ibintu byose bitwara ubwenge. Ngo mwirinde ibisindisha kugira ngo mubone uko mugira umwete wo gusenga. Mu yandi magambo, iyo ukomeje gusindira mu bwenge bwawe, iyo ukomeje kuyoragura ibintu byose bitambuka, ntushobora kugira umwete wo gusenga. Turasaba Imana rero ngo idushoboze gukuraho ibirangaza byose kugira ngo duhorane umwete wo gusenga. Dushobora kwirirwa wumva indirimbo za sekira nkuko tuzita, indirimbo ziramya abantu, indirimbo zisingiza abantu, indirimbo zivuga, indirimbo zose zitazamura Imana. Ibyo byose ni ibisindisha, ni ibirangaza. Ntushobora kumara amasaha muri ibyo ngo uhorane umwete wo gusenga, ntibibaho. Nibi bintu byose tuvuga ko atari icyaha ariko bidufata umwanya. Iyo umuntu abibayemo umwanya munini, ntashobora kugira umwete wo gusenga. Niho ubunebwe bwo gusenga buva. Uru ni urugamba rwo mu mwuka nshuti z'Imana. Uko tugabanya ibisindisha muri twebwe, niko umwete wo gusenga uyongera. Kuva mu biganiro bipfuye, kukura amaso yawe ku bintu bitakungura mu mwuka, niko umwete wo gusenga wiyongera. Abantu benshi bifuza gusenga, bumva babikunze ariko ntibabibashe, kuko batamenye gusohoka mu bisindisha, kuva mu birangaza. Ukamara amasaha 2 n'inshuti muvuga abantu, muganira ibigezweho muri Kigali, muganira inkuru zitrendinga, muganira uko bimaramo amasaha menshi, niko umwete wo gusenga udashobora kuwutunga. Turasaba rero Umwami w'abami, dutangira gusenga ngo dushoboze gukura ibisindisha, ibirangaza mu buzima bwacu, kugira ngo tubashe kugira umwete wo gusenga. Turakomeza kandi dusenga twibuka ko Imana ibizi ko dukwiriye kugirirwa neza. Ni iminsi irimo ubuntu, ni iminsi aho duhura na wa mwami Petero yahameje ngo yagendaga ahantu hose agirira abantu bose neza. Twavuze uburyo Yesu yita kuri detaye z'ibitugize. Igihe kimwe baje kumusaba umusoro, Matayo 17:27, abanza kuvugana na Petero amubaza ni bande bakwiriye gusora, saba mibasoresha bande, se ni rubanda cyangwa n'abana babo. Barabiganira birangije ko aramubwira ngo genda urobe yafi uyikuremo igiceri usore, ngo kugira ngo tutababera igisitaza. Matayo 17:27, kugira ngo tutababera igisitaza. Igihe turimo dusenga dusaba ineza y'Imana ku buzima bwacu. Niba Yesu yarabibonye ko bakwiriye gusora kugira ngo batabera ibisitaza, Yesu arabizi ko ukwiriye kugira amafaranga yo kwishyura inzu kugira ngo utabera abanyira ibisitaza. Yesu arabizi ko ukwiriye gukora ukagira umugisha, ugahagarara mu nshingano zawe kugira ngo utabera bushinzwe igisitaza. Yesu yita kuri detaye zigize ubuzima bwacu. Arabizi ko abagore n'abagabo tutazabashaka tugeze mu ijuru, tuzaba twambaye umubiri w'ubwiza udakenera urukundo rwa hano mu isi. Arabizi ko tubikwiriye tukiri nahanga. Reka dusenge, duhere kumubwira ngo adukurireho ibituma tutagira umwete wo gusenga. Zamura ijwi ryawe. Data, mu izina rya Yesu, waraduhamagaye Mwami, waraturembuje muri iyi minsi 3 hamwe n'Umwami. Turabahungu n'abakobwa bakwitabye, turabahungu n'abakobwa bagushaka, turagushaka dukabakaba, turagushaka dukambakamba, turagushaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari aho tugejeje Mwami w'abami, kandi uwo ni umurimo ukorera muri twebwe.
tuje kugusaba mwami w'abami nkuko twakubwiye ku munsi w'ejo ngo utwigishe gusenga. Turagusaba ngo utwigishe gusenga, turagusaba kandi ngo udukurireho ibisindisha, udushoboze kwiyambura biriya bintu byose bituma tutagira umwete wo gusenga. Wowe urabizi, natwe hari ibyo tuzi, ariko turasaba imbaraga muri iri joro, turasaba imbaraga muri uyu mugoroba, imbaraga zidutandukanya n'ibisindisha, imbaraga zidutandukanya n'ibyo twerekezaho amaso bitagira umumaro. Dukize ibiganiro bipfuye, dukize inshuti zitagira umumaro, tumaremwo inyota, tumaremwo imyota y'ibyo dutindamo bitatwungura, ahubwo bidukerereza, bitubuza kwinjira mu migambi yawe. Hano hari abahungu n'abakobwa bahamagaye, hano hari ingabo witeguye gutuma mu gihe cyanyuma, ariko ibirangaza byatubajije gusengana umwete ngo twumve ijwi ryawe. Ntituzi uko uvuga, ntidufite amayerekwa y'ibyawe, ntituzi ijambo ryawe, turakererewe, turasibiye mu birangaza, mu bisindisha. Reka imbaraga zawe zidutandukanye mwami w'abami, dutandukanye n'ubunebwe bwomatanye n'imibiri yacu butuma tudashobora kwiyorosora ngo dusohoke tugushake. Dutandukanye mwami w'abami n'urukundo rw'ibyo kurya rudashobora gutuma twiriza. Tuzi ko Imana itwumva twirije cyangwa tutirije, ariko tukayoberwa realite z'umwuka kuko tutatindanye nawe ngo bitwigishe. Dukize ibisindisha n'ibirangaza mwami w'abami. Reka uyu mugoroba utworosore igikota cy'agahinda gituma tudasenga, igikota cy'umubabaro gituma tutakwerekezaho amaso, gikure ku bitugu byacu mu mwuka mu izina ryawe Yesu. Dukureho uburushyi butuma tutamenya ko ari twe guhamagarira kunesha, butuma tudagira imbere ngo dusabane nawe, twambika imbaraga dukorana iby'ubutwari mwami w'abami. Reka ikintu cyose cyicariye ubuzima bwacu bw'isi y'umwuka uyu mwanya gikurweho mu izina ryawe Yesu. Ibikuta byiyubakiye kutubuza gukingiriza kumenya ukuri kw'ijambo ryawe, reka bisenyuke uyu mwanya mu izina ryawe Yesu. Twongere twizere ukuri kwawe, twizere ibyo uvuga, twizere imikorere yawe, twizere ijambo ryawe, twizere imigirire yawe mwami mwiza. Ubwenge bw'isi bwaratwuzuye, buraturemarema, buraduformata, twumva natwe rimwe na rimwe gusenga ari ugutakaza umwanya. Tugarukeho uyu mugoroba, kingura amaso yacu, udukingurire turebe iby'isi y'umwuka, ukingura amatwi yacu, reka amatwi azibukire kumva ijwi ryawe, reka imitima yacu ikinguke, ibyayikingirije bikurweho, tumenye ukuri kwawe kugira ngo tuguhagarare. Dukureho ubunebwe bwatumye tutaba mu ijambo ryawe. Wabwiye Yesu ngo narivuge n'akanwa ke, uramubwira ngo naritekereze ku manywa na nijoro, ngo nibwo azahirwa mu nzira ze zose. Twararisomye turasinzira, twararisomye ntitwarigumamo turabihirwa turekeraho. Umwanzi adukinga uko kuri kudukiza, bituma dusibirira ahantu, bituma tuguma mu ntege nkeya. Twari tugeze ahantu tudakira abo kuramizwa amata y'umwuka, ariko tugwingirira aho ngaho. Dukize ibirangaza mwami, hanyuma twigishe gusenga, twigishe gusenga, twigishe ko umuntu asenga kugira ngo izina ryawe ryubahwe, twigishe ko umuntu asenga kugira ngo ubwami bwawe buze, kugira ngo duhinduke igikoresho wacishamo iby'ubwami bwawe. Twigishe mwami, wabwiye abigishwa bawe ngo nibasenga bajye bavuga ngo izina ryawe ryubahwe, ngo ubwami bwawe buze. Twigishe mwami w'abami, twigishe uko turi ibikoresho byo wacisha mu bwami bwawe bukaza. Twigishe mwami w'abami indi misengere ituma izina ryawe ryubahwa. Twigishe mwami w'abami kugira nayo na twigishe kukwizera mwami mwiza. Urongera avuga ngo nidusaba ngo dusabe umutima wacu wa buri munsi, kuko dutunzwe no kwizera, tudatunzwe n'imitsima yarunzwe muri stock, tudatunzwe n'amafaranga menshi ari kuri konti. Yo wabishimye araboneka akaba menshi, ataranaboneka wohora uri wo kwizerwa. Yabonetswe si by'ibyiringiro byacu biri. Twigishe mwami w'abami kwihereranwa nawe, ngo araye ijoro ryose usenga, ngo buracya
ujya guhamagara abigishwa bawe. Twigishe mwami w'abami gusenga, utwibutse ko ibyemezo bikomeye bifatirwa mu masengesho bidafatirwa mu bajyanama, kuko abajyanama bareba bugufi ntabwo bazi ibyo mu myaka myinshi iri imbere. Twigishe ko ibyemezo bikomeye, twigishe ko abakwe n'abakaza, twigishe ko abagore n'abagabo, twigishe ko icyerekezo gishya tugikura imbere y'intebe yawe mwami, maze wagurutse abahungu n'abakobwa bashobora kwiherana na. Twigishe gusenga, utumenyeshe kuvuga. Ijwi ryawe n'umugabane wacu, ngo intama zawe zumva ijwi ryawe. Twigisha amabanga abonerwa ku mavi, twigisha amabanga abonerwa mu kwiherana nawe abantu bataba, bidukumbuze, biryoheshe mu buzima bwacu. Turacyaguhamagara mwami, gucishe kugira neza kwawe mbere y'ubuzima bwacu. Wowe wuzuye kugira neza n'imbabazi, wowe wita kuri detaye, wowe warebye abigishwa bakobwa ngo nimuze abantu bataba, muruhuke kandi murye. Wowe uzi ko akwiriye kugirirwa neza, wowe uzi ko ubuzima bwacu bukwiriye ibyiza n'ibinezeza. Uyu mugoroba twongeye kuguhamagara kubw'ubuntu bwawe, kubw'ubuntu bwawe. Kikiza abahungu bawe n'abakobwa bawe, ibituma banezerwa, bituma baseka. Ibituma amazina yabo ahinduka. Fumbatiza ibiganza bye umugisha, huza umugisha wawe n'ubuzima bwe. Turayobora ibyiza utanga ku buzima bwe, bimurokarize, bimenya aho ari, bimusange. Abakobwa bageze igihe cyo gushaka bahuze n'abasore beza bakubaha, abasore bageze igihe cyo gushaka bahuze n'abakobwa beza bakubaha. Ababyeyi bategereje gukikira, uzana izo mpundu n'umunezero irugi wa mu rugi wa. Imiryango yakinzwe igihe kirekire ikinguke, abashomeri bagire akazi, abari mu kazi mwami bahabonera umugisha n'amahoro no kuzamurwa. Twigisha ubwenge bwawe bw'imigenzereze, kugira ngo ibyiza duhagaritse mu twigisha uko babyitwaramo, kugira ngo kwa kuboko kwiza ko ari ku buzima bwa Yosefu kutubeho mwami w'abami. Adafite umuvugizi yakomereye mu gihugu kitari kiwabo, adafite umuvugizi kuboko kwiza kwamugaragayeho ari mu rugo rwa Potifara. Kuboko kwawe kwiza kwakoreye mu myitwarire ye, kwakoreye mu mwuka we, bituma ashimwa n'abamubonaga bose. Turasabira abagize umugisha wo kugira aho bakorera, abagize umugisha wo kwikorera, abagize umugisha w'akazi, abagize umugisha w'uburyo bwose. Turasenga ngo uduhe ubuntu burenze ubwo ari ku buzima bwa Yosefu, byatumye agira imyitwarire myiza, umunsi ku munsi akagenda azamuka, agasumba abandi bagaragu, agasumba abandi bakozi, adafite ikimenyane. Twigishe kudakerensa umugisha waduhaye. Ngo uyu muntu abaye mwizerwa muri bikeya yongererwa byinshi. Twigisha ayo mabanga mwami, tudacikanwa n'umugisha wacu. Duhora dutegereje binini, kandi imivugire yawe twereka ko imigambi yawe ari binini, ariko kandi ukatwereka ko imikorere yawe ihera mu kwizerwa kuri bike kugira ngo twongererwe byinshi. Duhe kugushima no kwitwara uko bikwiriye ab'ubwami mu byo waduhagaritsemo. Duhe kudatakaza no kutayoberwa igihe cyacu cyo kugendererwa. Duhe kuba bizerwa muri bike, duhe kuba bizerwa abantu batareba, abantu batareba. Duhe kuba bizerwa mu by'abandi tubikijwe, abantu batareba. Duhe gukoresha amataranto waduhaye kugira ngo tugabirwe imisozi ibihumbi. Nongeye kuvuga kugira neza kwawe ku buzima bw'abana bawe. Reka ubuzima bwakubiswe hasi kubwo amayisheki, kubwo gufailinga, kubwo kunanirwa kw'igihe kirekire. Uyu mugoroba utangire kuzamurwa mu izina ryawe Yesu. Ikirere cyo kunanirwa cyomoroke ku buzima bwe, ikirere cyo gutsindwa gikurwe ku buzima bwe. Mugisha wawe umubeho, neza yawe yomatane nawe. Ku mugoroba utubere itangiriro rishya, itangiriro ry'ibyiza, itangiriro by'inkuru zitandukanye nizo twatinzemo. Reka uyu mugoroba uretwa bw'ibyaha ucikagurike. Turi abawe, ntitugire imbata za Satani. Urakoze mwami, turagushimira ko wumva gusenga, turagushimira uri uwo kwizerwa. Gendane natwe dusubire mu macumbi yacu, neza yawe ikomeze komatana natwe.
turemera ibidakwirwa mu bwenge bwacu, twireba tukabona naho byava nta nuko byakoreka, ariko ubwo biri mu migambi yawe urabihamagara bitariho bikabaho. Reka bibe bityo, tuzagarukana amashimwe mu nzu yawe n'ubuhamya bw'ineza yawe. Tugarurira ibyo twabitse mu kabati, twashyize mu matiriwari yo kwibagirwa, kuko twabitegereje igihe kirekire tukabona bitaza. Byongere bigaruke, byicare ku buzima bwacu, byitabe abahungu, byitabe abakobwa. Duhere ihumure aho twaririye, tugarurira ubutabazi hahandi twashoberewe, aho twatambutse twihisha kuko tutari tuhafite ijambo. Hatuzurire, uhadutabarire kubw'imbabazi zawe, kubw'ubuntu bwawe. Abantu twihisha kuko tubafitiye amadeni, kuko hari ibintu bikojeje isoni byabaye ku buzima bwacu, tugarurane ishema n'ubutabazi bwawe. Wabwiye Petero ngo nagenda atanga umusoro kugira ngo mutababera igisitaza. Hari abantu baturebye bibaza niba dukijijwe, abo twagujije amafaranga ntitwayabasubiza, abo twagize ibyo twaka ntitwabibaha, abo twabaye mu mazu yabo tubabwira kwishyura. Hari ahantu ubuzima bwacu bwasibeye, twaba twarabigizemo uruhare, twaba tutarabigizemo uruhare, kuko uri umunyembabazi. Tugarukaneho ineza yawe, tugarukaneho ineza yawe, tugarukaneho imbabazi zawe. Utwegure, utwemeshe. Reka kwema bigaruke mu buzima bw'abahungu bawe bagendaga babebera, mu buzima bw'abakobwa bawe bagendaga bahetamishijwe n'ibyo byose bisa nk'ibikojeje isoni, bisa nk'ibimwaje. Aho ibihe bimubaza ngo Imana yawe iri he, ineza yawe nihamwegurire, ineza yawe nihamubyukirize, ineza yawe nayambare mubere nk'umwambaro. Tuzaririmbe kugira neza kwawe n'ubuntu bwawe, tubonye imirimo yawe n'ibitangaza byawe. Turagushimira Mwami, tuguhaye icyubahiro. Ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dusenze, amen. Haleluya. Imana ibahe umugisha, isubize gusenga kwanyu. Reka dutahane amahoro ya Kristo, duhane lifti na hejo. Yesu abagire neza.